Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu iravuga ko imihigo y'uturere y'umwaka wa 2022-2023 kimwe n'iy'umwaka w'imihigo ukirangira yombi ishyize imbere cyane iterambere ry'ubukungu abaturage bijejwe n'umukuru w'igihugu muri iyi manda ye y'imyaka 7. Bosco Kwizera arakomeza n'inkuru irambuye. Umuhigo rwose ni mwiza kuko ubundi ikintu cyose iyo utagihize ntunagikora. Hirya no hino mu gihugu abaturage barishimira uburyo gahunda y'imihigo y'uturere yatumye hari byinshi bageraho byahinduye imibereho yabo. Gusa basaba ko ibyo inzego z'ibanze ziba zahize byajya bishyirwa mu bikorwa. Twari tuzi ko hano nta muhanda wahaba, ariko ubu ngubu urabona ko umuhanda warahageze, amatara nime arahari, amazu baravuguruye, buri muturage imiryango iragaragara, abacuruzi baragutse. Imihigo mu myaka yashize bahize uyu muhanda, na n'ubu ngubu urahari, reba imikungu gwihari kandi uyu muhanda uri mu mujyi, ntabwo byagombye kuba kuriya. Yaba abayobozi bahigaga ibyo bahize bakabihigura, byaba byiza. Twabonye imihanda yoroshye ubucuruzi, turagendana n'abaturanyi bacu nta kibazo, twabonye umuriro turacana nta kibazo, amashuri abana bariga n'ivuriro tubasha kwivuza neza nta kibazo. Byose tubikesha ubuyobozi bwiza dufite bwabashe guhiga imihigo myiza. Justus Kangwage wigeze kuyobora akarere ka Rulindo mu gihe cy'imyaka 10 akanaza ku isonga mu turere 30 imihigo y'uturere, aribuka amarangamutima ubuyobozi n'abaturage bagira igihe bakoze neza babikesha imihigo ndetse bikanamenyekana ku rwego rw'igihugu. Buri wese aba yumva afite ubwoba, aba yumva atari bugaragare neza kuko ubuhagarare n'abaturage benshi buri no kuri za kamera z'isi yose zikureba, kandi ni amateka aba yanditse. Iyo wanditse amateka akagaragaramo ikizinga, nk'umuntu w'umuyobozi ntabwo yakabyifuje. Ariko igihe mwakoze neza abayobozi barishima, abaturage bakishima, ndetse n'ababatumye, ndavuga abayobozi muba musinyana nabo iyo mihigo, nabo iyo yabonye mwabaye aba mbere n'ejo mukagaragara neza n'ejo bundi, ibyo byose bibona ku maso niyo atabikubwira. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney avuga ko muri Kamena na Nyakanga uyu mwaka harimo gusuzumwa uko imihigo ya 2021-2022 yashyizwe mu bikorwa, hanagenzurwa uko ya 2022-2023 itegurwa. Kandi iyo mihigo yose igomba kuba itugaragariza uburyo dushyira mu bikorwa gahunda y'iterambere ry'ubukungu nyakubahwa Perezida wa Repubulika yazemereye abaturage NST1. Ni gahunda ikomeye igomba gushyirwa mu bikorwa ku buryo ubukungu buba burambye koko. Nibyo rero dushingiraho, tukareba ibipimo dufite uyu munsi ugereranyije n'imyaka dusigaranye, ariko tukibutsa Abanyarwanda yuko cyane cyane abayobozi ku byo dukora byose tugomba kubahiriza ibyo umukuru w'igihugu yemereye abaturage, yadusabye gukora mu nyungu z'abo baturage. Impuguke mu by'ubukungu John Mugabo avuga ko gukorera ku mihigo ari politike iha umuturage uburenganzira bwo kugira uruhare mu bimukorerwa. Umuturage iyo azi yuko ubuyobozi burajwe ishinga n'imibereho ye bwite, bituma abwibonamo, umuturage yibona mu buyobozi kandi agakorana nabwo. Ibyo rero ntabwo ari amahirwe twagize menshi muri Afurika, politike aho iba umuturage agomba kumva ko hari ibyo yibaza, yayibaza bitakorwa, akaba yabaza impamvu bitakozwe. Ariko noneho igitangaje cyabe n'ino miyoborere ni uko izamura n'imyumvire y'umuturage. Umuturage arakura mu bimukorerwa. Nubwo bimeze bityo ariko, Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney avuga ko icyorezo cya COVID-19 cyakomye mu nkokora ishyirwa mu bikorwa ry'imihigo y'umwaka dushoje. Icyo twagaragaza ni uko COVID igize ingaruka ku bintu byinshi, cyane cyane byari byarateguwe. Imwe na imwe aho usanga nk'abantu bahawe inguzanyo yo kugira ngo bashake udushinga duto duto, koza resitora bayiguma mu rugo, resitora zivuyeho, koza akabari bayiguma mu rugo, akabari kavuyeho, koze umushinga wo gukora ibintu runaka, hoteli ntizigikora, inama, kwakira abantu bazaba baje mu nama, kwakira abakerarugendo bazaba baje mu gihugu, abakerarugendo ntibahagarara ntibaza, byose bifite ingaruka byagiye bitera ku mihigo bimwe n'imwe twari twarakoze. Hari inama zagomba gukorwa mu baturage ziba zarahizwe, inama zihuza abaturage n'abayobozi, izo ntabwo zaje gushoboka kubera ko
hari twa turi mu gihe cyazaguma mu rugo no kudaboneza inyuranye ari ku mihigo muri rusange iri kugenda neza abantu bayigezeho ku ipimo birenze 80% ubwo hari n'abari muri za 60% ubwo tutegereje icyo kizagaragazwa na services za statistics zimaze gusura iyo mihigo ahwide icyo twakoze ubu ngundo guhuza hamwe raporo igaragaza imihigo uko yagishyirwa mu bikorwa politiki y'imihigo yatangijwe muri 2006 uturere tugishyirwaho isuzumwa ry'uko ishyirwa mu bikorwa ryagiye rihinduka kenshi yagamije kureba uko yarushaho gutanga umusaruro mu iterambere ry'imibereho y'abaturage kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.